ugutsinda kose guturuka mu gusenga tutasenze ntabwo twatsinda tutavuganye n'Imana ntabwo twatsinda kwiyiruza ubusa bivuga iki bivuga guca bugufi bivuga kwemerera Imana ko wowe byanze ko udashoboye ko wowe ntacyo uri cyo mu bwenge mu buhanga mu butunzi ufite kwemerera Imana kurambika intwaro zawe z'umubiri ukavuga uti nge ntacyo mbashije umubiri ukawucisha bugufi ukemerera Imana kwimanuka gukora mu buzima bwawe.